Ba koronere ntiwareba, ba majoro ntiwareba. Muri politike nibo barimo benshi, imirima yabo bayihinga nta kibazo. None kugira ngo Kagame aje arosha abantu, ababibemo ibitekerezo, bagende na bya bihutu bita ibigurasha by'ibibwa bya burebure. Yewe, mba mbivuze ibyo ngibyo, babishuke, bagende babishyire imbere. None se ko Umututsi ari kuvuga ngo yagiranye amasezerano na guverinema, n'Umuhutu nawe yagiranye amasezerano nawe na guverinema, nawe ni M23? Ejo bundi hari abasirikare baje kuri Remetana, mfite interview yabo, bari bavuye muri M23, babiri b'Abahutu, bamwe dayeri manza bavuka hano ikivuye, bati: "Twebwe twabonaga tubayeho nabi, kandi twaja kurwana twone twe bari gushira imbere, tukabona nta nico turwanira, turi kuza twaje." None abo bantu koko, ukuri guca mu ziko ndigusha, bari babayeho nabi. Uwo mwasigaranye, uwo muzabona, muzamwakire tubane. Watugarura Abatutsi ba kera, watugarura ababyeyi bacu ba kera. Nababwiye yuko aribo banyigishije, nababwiye yuko mama yabyaraga bakatuzanira inkame. Ariko runo rudumudumbu rw'aba basore b'iki gihe ngo tugiye kurwana tuzategeka isi yose, negative sensibilisation. None dukeneye abasore. Turaba abasore bari hano, mushire intoki hejuru turebe. Witwa umusore wese nashire hejuru. Muri gutinya? Si dufataga abasore ku ngufu? Sawa, okay. Dukeneye n'abakobwa. Hari igihe rero umukobwa avuga ngo njyewe ngo ngiye mu gisirikare, ngo bavuga ngo ko mbaye igishoshwe. Ntiwaba igishoshwe se uri iwanyu? Ntababyarira mwabo si bari aho ngaho? Ngwino urwanire. Buriya hari igihe dushobora kugutuma nk'ahantu uri umukobwa, ugakora mission neza, ntubugize akamaro se? None tugutumye mission y'ahantu, ukagenda, wava bakaguhemba amadolari 500, ntiwagura inka si ikaba yabaye nk'inkwano? Dukeneye abasore benshi. Tugize amahirwe, T5 wa muvema ari hano. Burya uyu nguyu wa secteur, uyu nguyu niwe ushinzwe ibibazo by'abasirikare n'abaturage. Aho bitagenda neza ni uyu ugomba guhuza abaturage n'abasirikare. Uyu bariya bakoresha Icongereza babita ba peace. Peace ni amahoro. Umusore uzanga kuja mu gisirikari, akirirwa arazerera, mukabona nta n'akamaro amaze, nimuja muraja kwikoreza imitwaro, muje muramwikoreza. Nimuja muraja kuri sarongo, muje muramufata aje kuri sarongo. Nimuja murabona akazi k'ingutu, muje muramukoresha. Narambirwa azaje mu gisirikare. Jewe mbabwiye, mu muryango wacu, umuryango wa sogokuru, mbaza abasirikari dufite hano. Mperutse kubara mbona abasirikari 84, ariko bararenze. None weho uri mu rugo ufumbitse amajigo, we ngo nzumva aho bagezemo nirukanke uko imbwa kabisa. Ngwino ufatanye n'abandi, ico gihe turagikeneye. Niba uri umubyeyi, jewe uzi ico nkundira Abatutsi? Abatutsi bashiraga hamwe. Iyo afite inka eshatu, atanga imwe ngo nije mu kurwana, ije mu cama, iyo bafatanije. Ariko hari abanze kubikora, nabo barabahezaga, babafataga nkatwe, ntugire ngo ni bose. Yaba afite abana batatu b'abahungu, akohereza babiri cyangwa akohereza umwe, undi agakora. None mwebwe muricaye muratekanye, ngo bana banje, ngo muje muramenya aho zigeze, mwa ngo nzi ngo tuziruka ziruka tuzageza. Sensibilisation. Ubwo rero wa wundi turatora ushinzwe sensibilisation, arakora uwo murimo ku buryo hari impati. Nimbona nk'abasore 100, nkabona nk'abakobwa 50, azaba ari igitego. Tugomba kumenya uko abaturage babayeho n'abasirikare, abaturage uko babayeho n'abasirikare. Muraza kubaza, ariko kubera wenda muri kureba hariho umusirikari, hari igihe mwagira ubwoba bwo kubaza. Muzandike ibibazo byanyu ku rupapuro, ndagenda mbisubije byose. Kandi bitazakorwa, umusirikare uzapinga ataenda pinga, ataenda pinga.